Rwanda Magazine. Rwanda Magazine. Arahari nejo bundi yarebye macho. Jimmy nani amubwiye ni banza ruko nanya naheruka. Macha Rayon Sports nyamirambo yarahari. Jimmy nani amubwiye ni iyo video irakenewe cyane. Twari twicaranye rwose. Ejo sinzi ubugendo bw'igihugu. Abo nibo bonyine nabo akamenyetso nabonye ka match uko turi hanze y'ikibuga. Ikigaragaza muri Kigali ko hari derby ku cyumweru. Ya nta kimenyetso ivi na ivi. Ibyo byatukira. Ngo ngo match abantu ba mbere bagomba kwiremereza. Ni wasiri ni ngewe ni mutima itangazamakuru itangazamakuru nabandika nimara kuremera bakanizyo kagabo irajya mu mitwe y'abantu kanizyo kagabo abantu nabo batangiye kwiganira kanizyo ariko bitaratangirira hani wacu kuri mikoro hanze nibishobora kugira kanizyo yabitangije kanizyo kagabo singu y'ibitima na za Rio Day kugira ngo Rio Day iremere kwisimbi yanakoze 10 kugira ngo Rio Day iremere kugira ngo Rio Day iremere Claude Muhayo n'Imana yinjira mu biro bya Rayon Sports akavuga ngo mumpe miliyoni ibi mvuga n'ukuri mumpe miliyoni ndajyana hanaha uwo muco muri PR ntubamo nge nta nuwo nshyigikiye rwose ni ngombwa ko tuvuga iyo match ni itegeko ko tugomba kuvuga iyo match niko kazi kacu ariko mu gihe dutegereje ngo ibyo Rayon Sports ikora ngo nabandi bagomba kubikora bizagora ko abantu bari imbuzi nganjwiri tuzaremereza match bakumva ko iremereye muri ni twebwe ariko ku ruhande rwo mu kibuga kwanza iyo mpamvu nkenye nkayo makuru simba nyaza nk'ubu ngo urugero rworoshye cyane kugira ngo umve ko match iremereye nange nagashye kazunga ransembuye ayo makuru ni macha rwose kazunga ransembuye kwanza iyo mpamvu bukene bunkice kazunga ransembuye reka ngo nama modoka buri munsi mu mwana kugira ngo match ubone ko ikomeye kugira ngo ubone ko ikomeye mu kibuga ari abantu bavuga bati APR irimo gukora kabiri abakinnyi bose ba APR bameze neza Pichu aheruka i Burundi avuye i Burundi ameze neza Shay Bob arahari yarakize ni mutaraga match ya Pierre na ni mutaraga ubu ni urwembe yaricaranye na Caleb guhera uyu munsi APR mu gitondo saa moya barimo kwirukanka mu mihanda ya Shyorongi barimo kwirukanka mu mihanda ya Shyorongi za Shyorongi Rayon Sports irakora ni mugoroba abakinnyi barimo bararwana barimo bariruka umukinnyi udari Nsabimana Aimable wenyine Yusuf turaza kugeraho abandi bose barahari ku ruhande rwa komite ku ruhande rwa APR bari tayari abayobozi ku ruhande rwa Rayon no mu kigitondo mbyutse mvugana nabo kugira ngo mubitemo icyumvizo no ku mpande zose bari tayari bya bintu by'umwanda tuvuga biruzuye hano hanze biteye ubwoba oya ubi nkuba zirimo ziresura inkoko ziragurwa nko kuri Noheli imbaraga z'umujima ndakubwiye ngo kugira ngo ubyumve cyane bumve ko ziri kugurwa nko kuri kugira ngo mwumve ko match iremereye ndabivuga kugira ngo wumve ko bihari hagati ya Rayon APR narajya kure muri defense ya arakantu nyene kubanza kunyuza mu gatoya sinkeneye umuntu umpamagara none bikambabaza kurusha hari umurokore ngo ufite umwana ngo umuhanga cyane ngo ukina umupira nta academy ngira ako kazi reka nshyire iyo tangazo rwose sinkeneye umuntu niwo kazo waretse bakagwa amagara umuntu umurokore nazungu murako ese warasenze imana ikubira ko umwana azakina umupira ko bisanzwe kazo waretse akagwa amagara nyiza ngo kuvuga ibibi noneho byibura ariko urumva ko kazungu amazo tare gasopo niba warasenze imana ikakubwira ko umwana azakina umupira ugufite inzira zabicishamo apana ntizabinyuza ariko yewe si biranyuza gute nta academy ngira niyo nabanziranye n'umuyobozi wa akademi runaka kumubwira ngo hari umwana uzi umupira ubwo si ibyo bintu bishoboka oya nta nubwo ari byo ngo urabona ngo wasiringa ngo yuko afite umwana ngo w'umuhanga si iyo akademi yo yabera akademi ifite icyerekezo komeza kazungu kubitiye mu mavi oya rwose si nkeneye umuntu urabona ni ubutumwa yatanga ngo ukina basket ngo ufite umwana w'umuhanga ukina basket ngo ufite umwana w'umuhanga ngo ukina volleyball icyo nashaka kubabwira ni kugira ngo mwumve ko match iremereye hanze ikibuga biri n'ibindi bindi Rayon Sports na APR sinjya mediane n'imbere rinye nyuma ya Rayon Sports na APR harimo umukinnyi umwe ntari buvuga amazina abarizwa muri ayo makipe azahura yego amaranye aba ndajya mbivuga mu mazina y'Imana ejo arambwiye ngo nasiramuye nta kinya ubu nta guca hirya perezida wa Repubulika arabyamaganye natwe tubyamagane amaranye abafeyeri hafi amezi abiri bategura uyu mukino ariko bamaze no kubafasha izindi match abo baferi babiri bacumbitse munsi ya Baoba babanje kuba muri lodge hano munsi yo mu mugi munsi y'iso y'ivuriro rya Nyarugenge hano mu mugi ubu bacumbitse munsi ya Baoba hafi no kwa Rutanga aho bita mugasare ndahita mara kugira ngo ni mugacyaje mu gitondo wahibagiye nabwo ngo ni mugacyaje sizi yo karitsi hari ahantu baba eh aba na bakongomani ngo harimo uw'inzobe sindababona ngo harimo uw'inzobe
ngo nundi mugufi amaye abo bazanwe donc bari mu biganza bari mu kwa kumwe mu badefanseri babarizwa muri amakipe abiri niwe urimo gukorera match iyo kipe harya bo soramwe mu match roje harya Brassard niri mu badefanseri nubundi naho iri Brassard niri mu badefanseri ushaka kushakira aho ngaho naho biri kazo Brassard niri mu badefanseri hose ngo bimara iki ngo itima ngo byaracyo ko nta kipe mu Rwanda ijya mu matsinda aha uzukuntu bahita amavubi bahita mugasiza mugasiza naho rutanga tuye mugasiza niba ari mugasiza niba ari mugasiza naho batuye naho ngaho kazu umuntu ararana nitwa mugasiza bona bwo mumacira rimereye ku rwego rutabaho inkoko zashize ku isoko ndakubwiye ngo inkoko bimeze nko kuri nohe inkoko zashize imitwe ihene zirimo zagurwa ijoro kurindi ibintu biraremereye oya ejo navugaga ibintu ntarabibona ariko nagize ubwoba rekanereke wasiriki dogo aba abantu nibape nyemaze kubona yena nabanje nabanje gusaba ibimenyetso kugira ngo mane ko arukure nagize ubwoba ariko kugira ngo mbi donc tubibike turashaka kubika kugira ngo in case hagira uzamura umutwe twahita tumanyagura dore ngi bibimwe twavugaga ejo ikipe bita Rutsiro ya Kazungu yafanaga dore jezi ngiri bibereye mu bapfumu na singi ya sana raise se singi ya mwetu magata ya itimana banza chishe mamasu tadeo mwe itimana tadeo vis preza otsiro oya preza abazisi ngivi nyakuba wa mea gafana winare vera sirazuba mngachi icho vita mngachi icho vita akanyanga mngimi tibibanu yumudo msi hachinu tudafite detai ya chu mudo yuchisakani Wese nabwo nako ari hen guys nta bintu by'ibindi uri kubona muhano Singi Rutsiro kazu nimero 22 mu mugongo ya Rutsiro Singi Rutsiro Singi Sunrise nimero 10 nakanga na 5 none se ubwurambwire nyakosira zuba itabidi muamuke mubadirishe ngibi dufite facte byose turabifite etesere ndaje ngigeremo Tadeo Vice President etesere nimero 17 ngo bita kibonke iri mu bapfumu ni agira nuzamura umutwe turahita tubimena hano hasi byose Tureta tumena hasi tusambaratika. Aha hano no nurankara. Wena jakwereka ngo ibi bintu president Republika yaramyamaganye. Iyo operation no nuranye. Yaramyamaganye ariko ntibirakika na bado kuna bado. Wango bari ukerekura gafoto kamwe. Kamwe byubuza mu rutu. Imana nago uburenganzira bimwe. Imana. Tangu uburenganzira bari kuri foto imwe. Oya ahubwo. Numu uburenganzira uratuma. Na ugesera yawe ndayikora mu mbavu. Hari abantu bagira ngo namagambo. Kazungu. Tangu uburenganzira bari kuri. Imana naza nakerere. Imwe yo ugesera ndayikora mu mabondo. Imwe yonyine. Mumita nkubwiraho matoriba itagivaho. Namwe mufite materi itagiva hano. Ibintu byose twabivuga uburenganzira bw'ifoto imwe twabivuga ngesabye uburenganzira bw'umugambo hanze se nitubifite itava mu gambariro singi imitwe yihese kazi ntuzibona abantu bari mu rondo rwa ndaro rwa materi